abakozi b'Imana muri Kigali nta nubwo bafite amashyari, ahubwo bafite menshi. Barafite menshi, hari n'abajya barogana, ariko umuntu aragenda akajya CID cyangwa se RIB cyangwa n'ahandi habishinzwe. Ahandi nanze kuvuga batanazanambaza aho namenyeye. Maze gukubitana n'inzego z'umutekano n'inshuro ebyiri, barimo banyekama baba bagasanga Mutabazi akareka nta nubwo nzaho byerekera, ariko nyine ni akazi kabo. Hari ikintu kirajyana n'ibyo twavugaga kijyanye, biravugwa nubwo ntawe ukunze kubyerura ngo abivuge, yuko nkuko abacuruzi b'imyenda mu isoko ryo wenda ryahariye cyangwa se abacuruzi inkweto bagirana amashyari no guhangana, yuko haba ihangana rikomeye hagati y'abavugabutumwa, reka mvuge by'umwihariko mu Rwanda. Nabyo birabyemera kubera kudakura mu mwuka barabikora. Uretse ko mu bintu bya mbere bigaragaza umuntu udakuze mu mwuka, ushobora kugira izina rikomeye ukagira n'ibindi bintu, ariko ukaba ufite ubugwingire mu mwuka udakuze rwose. Rero nacyo nakomeje gukomeza kuvugana, tucyumva no muri ubwo buryo. None se ko wowe uri umukozi w'Imana, uri bishop, uri apostle, ukaba ufite ishyari Apostle Mutabazi, kandi wenda nubwo nta muntu uzi ko ari ishyari, wenda uzi ko ariko n'abantu b'abanyedini agira ishyari akaribatiza andi mazina ya Gikristo. Hari abahanuzi bajyaga batiyobora muri groupe imwe ntavuze, noneho bakaza bagatongana hafi no gufatana mu mashati, bamara gutongana bagahita baza bakatangira kutuyobora amasengesho, kandi ubwo twahoza twicaye turi kumva batongana, ntago batonganiye kure, batonganye batwicayemo. Noneho barangiza ngaho karagaciyemo ngo cyahoze ngo reka twatuye ngo Imana imbabarire, ngo kuvuga nabi Imana ngo imbabarire kugira ifuhe ryinshi, agafata gutongana no gutukana akabibatiza ifuhe, kandi yamara kwikwatura no kwiyeza akaduhanurira da, kandi ibyo duhanuriye bigasohora. Ibi ngibi rero bigaragare abantu babone ko Imana yo iragutse, kuko Imana igiye kuvuga muri Kigali izategereza gukoresha intungane. Ndakubwiza ukuri, hari igihe wasanga muri Kigali hasigayemo abakozi b'Imana 7. None se abo 7 bageze abakozi bakora umurimo wose bakawurangiza, kuko n'abahari ubwabo ntibahagije. So mu by'ukuri abantu nibarebe uburyo Imana ikorana n'abantu bayo bayigireho, kuko Bibiliya nitubwira mu Efeso ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. So mu by'ukuri rero ayo mashyari abamo, kandi dukorera Imana imwe. Na Paulo yigeze abibwira abantu, ababwira ngo nimwemerane nkuko Kristo yabemeye. Imana yigeze imbwira ngo itorero ry'i Kigali ari ibintu 12 bihuriyeho n'itorero ry'i Korinto, kandi itorero ry'i Korinto ntago haburamo amashyari. Nuvuga ngo itorero ry'i Korinto ushobora kubabwiriza n'abapfu bakazuka, na kanseri zigakira, na sida zigakira, ukabwiriza abantu ukabasengera bakava ku makarito, bakarinda bagera ku makitrosi, bakagenda bakaminuka nk'ijana cyangwa 300, wowe inkweto yaragutobokeyeho. Itorero ry'i Korinto niho hantu Paulo yabwirije akajya burara akanabura ibyarya, ngo Imana iza kumurengera yohereza abagabo bari baturutse Makedoniya. Bamubonye baramumenya, ariko ubwo wasanga yari yananutse mu maso kubera inzara. Baramubwira ati ntago twaba tuzi uburyo waduhesheje umugisha ngo ture kureba inzara ikwiciye hano, ngo baramukenura. Paulo aza kubabwira umunsi umwe, arabwira ati n'umunsi nasonzaga ndi muri mwebwe, none se ko yabohaga amahema kuki yasonje? Hari Imana ibyemera. None hariko arababwira ngo nabagabo Makedoniya bankenuye, kuko nanga kubera inkomyi ubutumwa bwiza, muracyari abana mu mwuka. Yakunda kubabwira ngo mbabwiriza nk'ubwiriza abantu ba kamere, simbabwiriza nk'ubwiriza b'umwuka. Ngo none se ngo nimba umwe muri mwe avuga ngo ngewe ndi wa Apollo, undi ngo ndi wa Kefa, undi ngo ndi wa Paulo, undi ngo ndi wa Yesu, ati ngiye Paulo hariho napfiriye, ati hari n'uwo nabatije, uturetse kana hari undi nabatije, ati kubera ko Kristo atantumye kubatiza. Hari igihe abantu batanumva ngo nje Mutabazi nshobora guhamagarirwa ikintu kitarimo ibyo wowe ukora, kandi twese twahamagawe n'Imana imwe. Kubera ko Paulo aravuze ngo ntago Imana yampamagariye kubatiza, kandi kubatiza ni umurimo ukwiye gukorwa, ariko Paulo yarabizi neza ko nubwo ugomba gukorwa atari ugomba kuwukora kuko atabihamagariye. Hari igihe umuntu usanga ashaka gukora ibyo abonye byose mu rusengero. Kora icyo Imana yaguhamagariye, kora icyo Imana yaguteretsemo, wishaka kwitiranya ibintu.
nubona Mutabazi ibyo nkora ngo nawe ibyo ushaka gukora, kora ibyo wowe Imana yagutumye yaguhamagariye kandi ikuyoboyeho. Mu by'ukuri rero abakozi b'Imana muri Kigali nta nubwo bafite amashyira, ahubwo bafite menshi. Barafite menshi, hari n'abajya barogana, ariko reka tubare ko ari ibihuha kugira ngo bitaremera amatwi y'abantu, ariko birakora, birabaho, birakorwa. Turi kubivugaho no kugira ngo n'urwo rujijo rw'ibivugwa rujye ruvaho. Asaba abakozi b'Imana bivugwa yuko hari abagambanirana, bo baragambanirana. None se umuntu aragenda akajya CID cyangwa se RIB cyangwa n'ahandi habishinzwe, ahandi nanze kuvuga batanazanambazaho namenyeye maze gukubitana n'inzego z'umutekano n'inshuro ebyiri, barimo banyekama baba bagasanga Mutabazi akareka nta nubwo nzabyerekera, ariko nyine ni akazi kabo kunkeka. Nimba babona hari ikintu ndi gukora reka tukegere neza tumenye ikirimo icyo bihatse. Cyane cyane iyo ubonye umuntu usa naho yemerwa n'urubyiruko cyane, bityo uwo muntu hari n'igihe bazashiduka y'abarukirisiye bajyanye FDR so ugasanga kubitanye na Gitu n'abantu batazi ko iba mu Rwanda, bati bite bimeze gute, haganikiye bimeze gutya, noneho bakaza gusanga bya bintu nta kibyisha inyuma, kandi rwose ukabona munarangizanyije neza, ntago baguhutaje, baraje bararebye barakubajije barakurikiranye, basi ukabamenya ko nyine hari ikintu bari baketse ko hari ikibazo kikirimo. Ariko nshatse kuvuga ngo akajya muri izo nzego, noneho abanyarwanda batanazi ko zibaho, akajya kurega umushumba mukuru, akenshi izo kesi ziba ku bashumba bakuru, akamurega kesi ngo akorana na FDLR, nta nimero y'umuntu w'Igoma afite, cyangwa se nimero afite ari y'umuntu w'Ikisangane nawe uri aho ngaho wa Rubebe, ariko agahimba kesi ati akorana n'iyi mitwe, bakajya kumukoraho iperereza agasigara yakabye, akavuga ati buriya bimuguye nabi nahita mfatiraho. Urabona abo nibo banakubwiye ngo ejo mu gitondo agashaka gutenga ngo watwise nawe, kandi ubwo atari shyashya muri we. Ni ikibazo navuga ngo kirakemurwa n'iki, ariko none ni ikibazo navuga ngo Imana iri serious yo, kuko imaze kubona yuko abo igomba gukoresha harimo nabo irabakoresha, kuko ntabwo Imana izarekera gukora umurimo wayo ngo nuko abantu bataraba perfect. Ariko nanone nabwira ababikora ibyo ntibikwiye. Ndaguha urugero, none se kankubaza urugero rumwe, karuko nigeze mvuga abantu bamwe batari kujya wibasira itorero ryitwa umuriro wa Pentecote, zinkona abantu bakubiswe, uza abagore bakubiswe bamwe bakanamererwa nabi batwite. None se ukeka yuko bakubiswe gutyo gusa, cyangwa ababakubitaga babaga bafite undi muntu wababateje, kandi uwo muntu yari ahari, yari afite na vewiti bamuhaye mu itorero, ariko yajya kurwana intambara ze akazirwana. Intwaro Pawulo yaravuze ngo intwaro zacu si iz'umubiri, ariko dutunze abakozi b'Imana. Nimba abona atemeranya nawe, binashobotse yumva yakuniga cyangwa se yumva yakujyana mageragere, ese nimba ibyo urimo atari byo yasenza Imana, bikagira uko bigenda biciye mu buryo bw'umwuka, bitari mu nzira zo kurwana nk'izo ntambara z'abisi. So ibyo bibaho, barakubiswe rwose, ariko baza gukomeza, bafuje urusengero rwiza ya Kibagabaga, bari gusenga Imana, kandi no muri bo harimo abageni, no mu babakubitaga harimo abageni, cyangwa se mu babatezaga babakubita. Icyo kivaho, nyuma haza kuza irindi. Iryo rindi rije, ndabyibuka twigeze kumva umuntu, burya rero iyo wiyumviye umuntu ntabwo uri kuvuga amakuru y'imbarirano, ari kwigamba. Iyo umuntu ari kwigamba nk'umuri iruhande, ni nk'uvuga ngo abazi ko ibyo yakoze byari ibitagatifu. Aravuga ati twebwe twajyaga tworoganiza abantu b'insoresore, ati byajya guterana ngo rikore kwa kundi mugomba gukora inama mugakora PV kugira ngo mujye muri RGB everything, sinzi nimba ubizi. Noneho bajya guterana ya nama iri buvemo inyandiko mvugo izajya RGB, bagatoza na za nsoresore zikaza nazo ngo natwe rwose ngo Imana ikuduhamagarira kuba muri mwebwe, bakigira abana beza, basenga bakavuga mu ndimi cyane atizwi ikiribore ibintu bigakomera. Noneho mu kanya inama yabigeze hagati, bakaza gushwana, bagashwana hagati yabo, uyu bohereje n'uyu bohereze bagashwana hagati yabo,
bamara gushwana bagafatana mu mashati, bagifatana mu mashati bakaba baramaze kurabura, inzego z'umutekano zirahita zigwamo. Ibyo ngibyo na Trump ntiyigeze abikorera Joe Biden, na Joe Biden ntiyabikoreye Trump. Nimba rero tugeze aho abantu barwana intambara muri iyo style, wagira ngo ni KGB na CIA zihanganiye kuri tere muri guerre froide. So urabona yuko ngo abantu bakeneye kwaguka no gukura mu buryo uko hari umuntu w'umukozi w'Imana bikaba mu makositimu meza, mu modoka ahenze, ariko mwaganira bakumva ibitekerezo bye ku by'umurimo w'Imana, ukumva ari narrow minded, ukumva hari ibintu ureba ukavuga uti oya ntago byakabaye bityo, ntago byakabaye. Wenda tubikumakumiye tubigarura hino, reka tuvuge ko byabaye bitazongera, n'ababikoze bihannye. Wenda abantu batajya n'ugira ngo tuvuga na actualité bahara ababifite, wasanga byarabayeho kera muri wa Pentecote ugitangira na EPMR gitangira, nimba ariko bayitaga, ibyo bikaba byararangiye bitazongera kugaruka. Ariko haba hari ibirego bivuza ubuhuha bivuga ngo abantu bakorana n'imitwe yo hanze, kareba umuntu bari gushinja ngakorana n'umutwe wanze, ukabona na yambaye urabaza babarokorewe bambara, mbese ubona reba hakono nyangunda bangana nabo mu mwuka w'ubujiji, bizi ngo bibera aho ngakaze. Oya, wenda ushinje Mutabazi gukora na FDLR, ubona ko yanagira iyo mitwe yo kubikora, ubona ko nari ukwiye wenda yanabigerageza. Umuntu wundi bari gushinja ibyo bintu ukabona ni umuntu ujebetse, ubona rwose uretse kubaza aho ibirayi abigurira ku isoko no kuba afite Bibiliya wa muntu ugitwara Bibiliya n'ipendo n'igitabo cy'indirimbo, umuntu yamenye byo kudiringa na FDLR ko, ariko ukabona ko nyine niyo tufu babonye kugira ngo babe karite. Nabonye ahandi hantu uza gutangira itorero, ahantu wateguye igiterane bagashyiraho umudiyakoni wandika abantu bo muri rya torero bari buze kuza kukizamo, magambo makeya abura abantu. Ibyo bintu turasenga Imana imwe. Njye naravuze ngo ndashaka kuzagera ku rwego ADPR ijye kubaka urusengero ngene ntanga y'amabati 5, Anglikani nijya kubaka de ADPR ijyane y'amabati 10, ADPR nijya kubaka Anglikani izane y'amabati 5, twese dukorera ubwami bumwe. Yego wenda ntabwo mwabakorera byose, ariko mukagaragaza iyo spirit yo kuvuga ngo umwami dukorera n'umwe, turasenyera umugozi umwe, ntago turwanyana cyangwa tumarane. Hari ibintu byinshi abantu bapfa, rero buriya utamenesha amabanga y'akazi, ariko mubwire rimwe mu mabanga y'akazi, tajya kubwiriza ahantu ngo abantu bafashwe, umuntu utwaye Range Rover kwaka nimero yimuhe aho ngaho rwose, niwumva kese ya FDLR igufashe ntugire ngo ni ibindi. Abo babita ifi binini ntabwo gikinisha ko ngico, yakwatse na nimero yimwe mukavuga tuyibaza umushumba. Hari wigeze ayinyaka ari mu modoka muri compressor, ayandikira hasi rwose ati kamereza ati kambwira nta kibazo kwaje. Urumva ko nimba ari we wari uri kukanya kuyinyaka akayandika arabwenge, nuko yarazi neza ko umushumba we aramutse abibonye yatangira kubyinjiramo. So ibyo byose rero ni maturité spirituelle. Ntago abantu bakabaye bahangana ibintu nk'ibyo ngibyo. Nimba wasengeraga none se ntubyibuka igihe cya Rugagi, ibintu byarasakuje, wabaguri kumwe n'abashumba ahantu kwaje muri kwe, wakumva comment bari gukora kuri Rugagi kagira ngo namashyaka birahanganye. Ariko ngiye uko babivuga uwo nciye urwaho nkamubwira aho ngaka ibyo niki, mureka kora umurimo, nimba Imana izamuye umuntu mureke azamuke. Umwe akaba arakubaje ngo se ngo buriya ngo ziriya n'imbaraga z'Imana akoresha, none se yari yagusanga akakubwira ko atari imbaraga z'Imana? Mbwiza ukuri nk'umukristo, yari yagusanga Imana dukorera ikabikubwira? Ntabyo yambwiye. None se kubitara kubwiye yaragutinye? Kuki sizi kakubwira ibindi? Ibyo kuba akoresha izindi imbaraga ntibikubwire, nimba binahari ntibikureba. Reka abantu bakore umurimo w'Imana. Mu by'ukuri iyo abatwagiraga gukora ko mu mwuka nka Paulo, yagiye muri gereza avuye baramubwira ngo hari abantu batangiye ngo insengero, ngo abandi batangira umurimo, ngo urabivugaho iki, ngo itangazo bazihagarike. Oya, ibintu byo guhagarika amatorero akenshi mu Rwanda bitangizwa n'andi madini. Abanyedini nibo bagenda bakegera leta ariko bariya abantu baza bate? Bariya abantu no
leta nayo yakumva ya matorero afite ibikorwa bigaragara bifatika atangiye guhoza mu majwi ngo bariya abantu nayo ikaza kureba ngo ibyo ni ibiki. Ibyo bintu rero ibyo ni ubufarisayo. Ntabwo umuntu wuzuye umwuka wera yagakoze atyo, ahubwo abantu barashyigikirana bakavugana neza. Wambaza amakuru ya Apotre Ntuza nkamuvuga neza, wambaza amakuru ya Bishop Ntuza nkamuvuga neza, akabaho uko gushyigikirana. Ibyo ngibyo rero nkaba navuga ngo ni ibintu abantu bakwiye kuzamuka akajya kuri urwo rwego. Ariko nanone iyo umuntu yakuriye muri ibyo bikomere agakurira muri iyo imatirite no mu bamurera ubwe, hari igihe akura harazi ko ari ku murimo w'Imana ukorwa. Ikindi hari igihe abantu wenda bareba uko mu isi ya politike intambara zirwanwa, nabo bagashaka gukoresha the same tricks. Ugasanga wenda nimba turebye Uganda, Museveni, Bobi Wine bari hasi hejuru. Trick wenda Museveni yakora kuri Bobi Wine, ugasanga n'umuntu ufite church hariya ejo arashaka kuyikora ku wundi umuntu baturanye kuri church. So none ugasanga bari gukururwa n'imitekerereze y'isi, kandi ahubwo twakabaye twinspira ubuyobozi bw'isi uburyo dukora ibintu muri church, akaba ari nabwo nabo babikoramo kandi bigatanga umusaruro tuwo ibyo bakoraga bisanzwe bitanga. Ntago ari twe twakabaye tusa naho tubakoporora, bakabaye ari bo bagudukopera kuko ibyacu bikora cyane kurenza ibyabo, ndetse bakanatwiyambaza rimwe na rimwe nk'abakonsulta. Ariko nimba byasakuje, ahubwo leta iraza ibahagarare hagati iti mutamarana, irakemura ibya Rayon Sport mu gitondo ikemure n'ibya Ntuza. Ubwo urahita ubona yuko dukeneye maturité spirituelle cyane cyane mu bayobozi b'amatorero. Dukeneye kugira abantu bakuze mu buryo bw'imitekerereze. Nibigeze kubikoraho comment ahantu bamwe bari kunyereka ngo ibaruwa ngo umuntu yanditse umusilamu mukuru arimo avuga ngo undi musilamu ngo yamufatiyeho intwaro ngo ngo arasezeye idini. Ubundi nimba iyo myizere yawe nubwo ntayibamo, ariko reka tubare ko bose ari imyizere y'Imana iba kimwe. Gusezera ngo nuko ngo umuntu umwe runaka yakugize gutya byari bikwiye. Ese kwandika iyi baruwa noneho arabona adasenye, noneho ugahita ubona ko si imyizere ya Gikristo mu Rwanda yonyine ifite ikibazo. Nuwa ngo dukeneye ko Abanyarwanda bakura mu bintu bya leadership, reka nkoresha iryo jambo, bakure mu buryo bwo kureba kure, bakure mu buryo bwo kwaguka mu bitekerezo, kubera yuko byagaragaye yuko wenda Catholic intambara yabashe kurwana mu myaka myinshi cyane yatambutse, binyejana byinshi, crusade n'ibindi nk'ibyo, yabiboneye isomo ryo kuvuga ngo ntibyari bikwiye ko bikorwa gutyo. Ikibazo nuko twe mu Rwanda turi gukora ibintu bimeze nk'ibyo bo bakoze kera, bigaragara ko abatuyobora batajya basoma amateka y'itorero. Nimba ushobora gukora ikosa rimeze nk'iryo itorero ryigeze rikora mu binyejana 10 na bingahe bishize, biba bigaragara yuko waje kuyobora itorero ariko utajya usoma histoire de l'église. Rero navuga ngo ni nayo mpamvu nge ngambirira umunsi umwe kuzabikora, kandi nzabikora ku mafaranga Imana izaba yampaye pe yanjye nigengaho, nkareba ukuntu nahuza abashumba abakozi b'Imana, ubwo abazemera kuza kuko hari utareba akavuga turiya murenzeho, ibyo biramureba. Ariko nashyizwe ku mutima n'Imana ku munsi umwe nzategura sale nziza iryoshye, hoteli ya mbere y'inyenyeri 5, nkicaza abashumba, abavizioneri n'abandi bantu bari mu murimo, nkicaza abahanuzi bakicara, nkababyibuza buri wese namugeneye envelope y'ibihumbi 100 cya senkani, kuko nge nasobanukiye uko ubwami bukora. Ntago iyo umwamikazi w'Isheba aje kureba Salomo azana ituro, ariko na Salomo amuherekeresha amaturo arutayo umwamikazi yazanye. So ariko nyine ni ibintu rimwe na rimwe umuntu afite nk'inzozi muri we kandi bizagerwaho, ntago ari ikintu kiremereye, ntago ari kuvuga ngo ndashaka kuzaba perezida wa Amerika oya. Icyo cyo kiri faisable, bose bazaza, icyo bitewe n'icyo gihe aho nzaba ngeze, bazaza bakeya, gusa nzi ko bazaza. Iyo hari envelope baraza my friend, iyo hari envelope buriya birangira baje, kandi Imana izanshyikira bikunde.
kugira ngo turebere hamwe ukuntu uyu murimo wakorwa neza. baje kubera envelope se bitabafashe icyo bashaka. Se ndakubwira ngo iki, Yesu yajyaga atubura imigati abantu baza akabwira amagambo y'ubugingo, ariko nawe yabaga abizi yuko baje kubera imitsima, ariko nanone kubw'imitsima barahageze, hari ibiri bubashe gusigara muri bo. Mu by'ukuri navuga ngo tubwizanyije ukuri, abakozi b'Imana mu Rwanda bakeneye kwemera ko hari urwego bagomba kuzamukaho mu buryo bwo gukura. Ikibazo uwahanuye wese, wasenze kanseri gakira wese, aba yumva nta wamugira inama, aba yumva nta wamwigisha, mbese mu magambo makeya wazi ko agomba kujya agaragara mu rusengero aje ku gatuti gusa. By'ukuri ari uko ibintu bimeze, ntabwo Imana iba yarambwiye ngo nkugiza poso ariko ndashaka kugira ngo uzafashe n'abandi bantu bitwa ba poso ariko batazi responsabilité za ba poso. Ntabwo iba yarabimbwiye, yari kunyihorera, ariko kuba yarambwiye ngo hari abatazi gukora inshingano zabo neza kandi uzabafasha benshi kumenya uburyo bazikora, nuko yari ko bikenewe. Kandi ntabwo ari ikinego, wenda ntabwo wabyemerera mu ruhame rwa benshi abo ushumbye, ariko ushobora kujya kurana ukavuga uti nkeneye kongera amashuri mu buryo bwa theology, nkeneye kongera amashuri mu buryo bwa leadership, cyane cyane yuko burangiye umbaje umupasiteri agomba kuba yarize ayo mashuri, ntabwo nakubwira theology. Wenda nayo yayiga ariko siyo nashyira imbere. Oya buriya nk'umuntu ushumbye ADPR cyangwa n'andi madini manini, amatorero manini dufite mu Rwanda n'aya yandi macaci ariko afite imbaraga, afite ubushobozi, imbaraga, navuga ngo bibaye byiza akaba yarize project management, business management, akaba yarize leadership, akaba agiriwe ubuntu, yaba yarayoboyeho abantu benshi, akamenya gukorana n'inzego z'ubuyobozi bwa leta, bwite bwa leta, noneho ahubwo akiga na theology, byaba byiza kurutaho. Donc ntabwo twakabaye amatorero aza kuyoborwa n'umuntu umeze nkaho mu bijyanye n'amashuri ashakisha, mu bijyanye n'ubumenyi afite hafi ya ntabwo. Ndetse kandi kuvuga ngo theology ubwayo, none se nyine nubona abantu batangira amatorero, kuko umuntu wize project management ntabwo yaba afite abakristo 3000 ngo ananirwe kwiyubakira urusengero, bigiraho leta iza kumubwira ngo amatorete yanyu ngo ntameze neza, ngo tubafungiye, ngo mubanze mwuzuze ibi ngibi. Abakristo 3000, hari nawe wabona ukabona imodoka ziraparika zikabura naho zijya, ariko wareba ibikorwa ntabyo. Nwango ntabwo icyo babuza ari umwuka wera, ntabwo icyo babuza ari Bibiliya no kuzisobanura, ndetse n'amateoloji barayize, ariko ntabwo bashoboye kubyaplika mu buryo bwa kujera comme un projet quoi, nimba ariko nabyita. So mu by'ukuri rero reka mvuge ngo hari byinshi ubona ko bikwiye guhinduka cyangwa se gukosoka. Wenda ntajya muri byinshi kugira ngo hatagira n'uvuga ngo twaje kuvuga ngo ba bantu ntacyo bamaze n'aba amakosa gusa, cyane ko dushobora no kuvuga ikosa ryakozwe n'abantu 3 kandi amatora arenga 1000. Mu by'ukuri rero ubifite muri we ibyo uri kuvuga by'amashyari no kurwanyana, abikizwe anabireke. Nukugira imitekerereze iri narrow minded, ibitekerezo bigufi, kubera yuko abantu ni benshi, ibisarurwa ni byinshi, ntago abantu bakabaye bashwanira mu murimo. Ndumva atari cyo cyakagombye kuba abantu bamera nkaho bahangana, abantu bamera nkaho barushanwa. Nabikubwiye nagiye muri Kenya, ngaruka bantegeye indege, nagiye na bisi, abandi bategera bisi batabandakariye, bandakarira nagiye ndi umwigisha, bo barabahanuzi bakora ibitangaza, ukabona ko bimeze nkaho ari ukurushanwa. Ubanjije umukurikira ashaka kugira ngo amurusheho, ntago ari Kristo atayibaza ko nta utanga icyo dufite, ntago waba tutuburira. Oya ntago ari kuvuga ngo baba batuburira. Ibyo ngibyo ngiye kwanaliza amakosa abakozi b'Imana bakoze, na Paulo nayamubonamo na Petero nayamubonamo. Ibyo ahubwo bitwereka ko bo ubwabo si Imana, ni abakozi b'Imana ariko bo ubwabo si Imana. Imana yo ni Imana. Ibyo bintu iyo wize kubitandukanya biragufasha. Wenda kamigaro no mu buzima bwacu bwa buri munsi tubona, iyo wize kumenya ngo nimba meya yamputaje ntago ari leta y'u Rwanda yamputaje, noneho waba umunyabwenge cyangwa se waba noneho urushijeho
kugira ubwenge bwimbitse ukanumva ko na perezida mugiranye ikibazo utakijyanye n'u Rwanda. Perezida ni umuntu, meya ni umuntu, minisita ni umuntu, ariko hari umuntu ugira agakoroshaje n'umuntu umwe agahita agenda yanze igihugu cyose, agahita bati ndakora umutwe. No, in the end umutwe urafecting igihugu, ariko nimba ari umuntu umwe biroroshye. Genda utegereza imyaka 40 azaba yapfuye, azaba atagihari. Nimba ari umuntu ndetse hari igihe umuntu avuga ngo kanaka arambangamiye, uwo muntu usazabaho imyaka irenze 50 mu gihugu. Genda utegura ibintu byawe azigirayo nawe ukomeza ubuzima. Ntabwo ibintu abantu bagomba wenda hari umuntu wigeze hari igihe kigeze kigera abantu barakazwa na Mutsindashyaka ko nimba yarakubangamiye ntabwo ari kugenda ngo wange u Rwanda rwose ngo Mutsindashyaka. None se ntiyagiye mu zindi nshingano hakaza abandi bayobozi perezida n'igihe uje bwa kabiri none usanga we kukarega ntabari mu byinshi. Rero abona inshatse kuvuga ngo na pasiteri mutazagirana ikibazo ngo ushake kumera nkaho kigiranye n'itorero rya Kristo, kiretse n'ukigirana na Kristo ku giti cye. Hari abantu usanga yarishyizemo ngo ntazongera kujya gusenga, ngo abantu baramuhanuriye baramugusha, ngo abantu bamujyanye muri ibyo abantu bakoze bibabareho ku giti cyabo. Ndetse nanone ikindi, ntufate icyo kanaka yakoze ngo uze kukibaza Mutabazi. Ngo hari undi muntu ngo twahuye ngo witwa Poso, hari uwo twigeze kujya gusengera tumubwiye ngo atange ituro, ngo hari abandi bantu bambwiye ngo ntange ituro. Ati ibyo bintu rero ati njye ntago nabyemera ngo ko barantuburiye barambeshye. Ndabwira rero twumve ibintu kimwe. Reka tubanze turebe muri Bibiliya nimba ituro rigomba gutangwa. Naho iby'amakosa y'abandi bakoze singero babakoherejeho, ntuze kubibaza njyewe, ntuze kubaza Mutabazi, ntago twabivamo. Ntago ibyo Petero yakoze bajya kubibaza Pawulo. So mu by'ukuri rero reka mvuge ngo ntago ari uko batubura. Ikindi mu Mana namenye ntago umuntu akeneye kuba azi byose kugira ngo abashe kugira umurimo akora. Bikeye uzi ugenda uko imbaraga zawe zingana nuko n'ubumenyi bwawe bungana. Nyuma y'igihe runaka ukazagira ibindi umenya utaruzi ujya gutangira umurimo. Aho ngaho mpita mvuga ngo nta mukozi w'Imana ku isi ubaho utajya uvuga ikinyoma mu byo avuga, uretse ko ukiranuka icyo kinyoma kiza atabizi, mu buryo bwo kwibeshya, mu buryo bwo kuba wavuga ngo gutya kandi atari ko biri. None se ubu nk'urugero hari umuntu uzi ko abantu bambaye amapantaro batazajya mu ijuru, ibyo ni ikinyoma. Hari ubyigisha, wigisha ibinyoma ariko abyigisha atabizi ko ari kuvuga ibinyoma. Donc ni ignorance, ni kudasobanukirwa kumutera kuvuga ikinyoma. Petero yigeze yigisha ikinyoma cyangwa se yigeze akora ikinyoma akajya yiyufura abanyamahanga. Pawulo aje aramubwira ati reka agatsitwa kabonye kubw'ubuntu, wizana iby'ubuyuda wizana ibyo gukebwa hano. Urabona ko Petero nawe yari yagize ako kantu ko kwinterpreta ubutumwa bw'Imana nabi, kandi buriya nawe yabwigishaga muri kira gihe ntago wamenya icyo yabavangiragamo. Ariko ibyo ntibivuze ngo Pawulo yatuburiraga abantu, kuko hari ibyishingiro bi foundational. Ibyo biri ari bizima, ibindi nta kibazo. Mbese umuntu azajya kubwiriza ababwira ati umva ati ngere rwose reka mbabwire nkuko wenda Mutabazi nyamvuga nti mba numva niba ufite abakristo 50 bafite imodoka we nayo ufite waravangiwe. Ariko ibyo ntabwo bivuze ngo ni Imana ibivuze textually. Ushobora no gusanga imanutse yigaragara hano ukayibaza itavuga gutyo. So rimwe rimwe tugomba kumenya rero gutandukanya, kandi nanone ntibivuge ngo ntituri bwumva abantu. Rero navuga ngo Pawulo we hari igihe yabyoroshya akavuga ngo ibi mbivuze nkanjye ariko nanjye ndi mu mwuka w'Imana, ariko ibyo niteko ry'umwami. Wenda ntagutindiye mu buryo bwo gusobanura abantu, don't take it personal. Intege nke, ubumenyi buke bw'uyu, don't take it personal. Hari abantu bagiye bamamagara ngo njye sinkijya mu rusengero, ngo nzasubira mu rusengero ari uko urwaye barufunguye, ngo newe unyigisha ngo nkumva biri kujyamo, ngo abandi ngo ibintu babambwira. Ikibazo ni kimwe, ubwo se uramutse uje mu rusengero nyuma y'imyaka 3 ngapfa, uramutse uzasenga nyuma y'imyaka 3 nkajya muri Amerika, ngo niba bimeze nkaho waba mu nzu y'Imana ari uko Mutabazi hari gusa, ibyo ntaho bitaniye n'iby'umwapose umwe yajyaga ajya muri Amerika, abakristo bakajya bahora ku matelefone bameze nk'abari kuneka ko yagarutse.
yagaruka bakuzura urusengero, yaba ari hanze akabona nta waje ku rusengero. Ibyo nanone ni kwa kudakura mu mwuka. Abantu nibakure bakurikire Yesu. Ngeyo ndi kubwiriza n'injye ubikora nta wundi uzabikora, ariko ndasoza bavuga ngo sindi Imana, ibyo navuze nzi ko ari ukuri, ariko niwumva ari kitemeranya nacyo gisigana mu musengero witahire, ucyura ibyo wumva wemeranya nabyo, cyangwa se hari ibyo utari bwemeranya nabyo uyu munsi uzemeranya nabyo mu myaka iri imbere, kandi ibyo ngibyo ntibitume tudakomeza guhura ngo dusenge kandi dufashwe. Hari umuntu wumva ko nimba hajemo iyi nyuguti 3 atemeranyaho nawe, ashobora kuba atemeranya naho nawe uri mukuru ariko kokora atagushyikira, akumva ko agomba guhita asiba ahakana ibyo uvuga byose. Nibyo rero nkavuga ngo nge ndi umuntu ujya wibona kwa padiri misa rwose nkatura igitambo cya misa kigasoza. Iyo bahagurutse tubigenza gute? Niba duhagurutse tugira gute? Nimba bagize kwa kundi bagira gutya nta kibazo. Hari abantu usanga babiremereje ngo yango biriya bintu se nibiki. Donc abantu bananiwe kwemerana, abantu bananiwe kumva ko twese turi gukorera Imana imwe, kandi bakumva ko aribo ntwari, aribo barwana shyaka b'Imana. Nimba ari ukureba iby'isi wenda uko barwana shyaka baba nuko barwana ishyaka ry'amashyaka yabo, bakumva ko ari nabo ariko bagomba kuba. Ibyo byose bigomba kugira ngo dusome ijambo ry'Imana, tusesengure, tuyungurure, kandi tugire ubwenge, tumenye icyo dukwiye gukora n'icyo tudakwiye gukora. Apotre Mutabazi, ngira ngo twagushimira, wenda haba ari icyo tuje kongeraho. Ndumva ari ibyo ngibyo. Kiruta byose abakristo bose bisomera ijambo ry'Imana, nimara kwisomera ijambo ry'Imana bayoborwe naryo, bakora ibyo rivuga, kandi bashyigikire umurimo w'Imana uko Imana ibashoboje. Ibi intambara zose turwana muri Kigali zituruka ku mafaranga, buriya abantu babyemera. N'abakozi b'Imana bajya kujyadirana n'ibya bindi by'abasangira ubusa bita nibisambo, uretse ko mu basangira ubusa hataburamo nibisambo. Ari rero mu buyobozi bw'itorero navuga ngo abantu nibazamure ubwenge bwabo mu bijyanye no kuyobora, bazamure ubwenge bwabo mu bijyanye n'iby'umwuka no gusenga no kumva ijwi ry'Imana no guhuza ubuyobozi bw'itorero n'ibyanditswe muri Bibiliya. Bagira umwete wo kwiga, bakunde kwiga. Ikindi noneho ku bantu mu bisanzwe mu gihugu se, navuga ngo buri wese arebe, buri wese atekereze, buri wese yumve ngo ese ibibazo iyo bivutse, ese iyo hariho kutumvikana n'uyu umwanzuro uba uri uwuhe ubundi, ese igisubizo kiba ari ikihe? Urabona muri iyi minsi ndi gukurikira cyane amatora ya Uganda, gakeya mbashe kuboneka online cyangwa se kuri internet. Bobi Wine yavuze ijambo ndarikunda, aravuga ngo nubwo wenda ntagazatorwa, ibyo ntawe utabibona, ariko agomba gukora icyo akora agomba gukora ibyo akora, ariko ntago bizapfa kuvamo. Basesengura neza baravuga ngo binashobotse ko Museveni avo hajyaho witwa Mugisha muntu ate naho ibintu bya Bobi ntago byapfa koroha. So ni umwactivite mwiza, ariko yigeze avuga ngo bimeze nkaho bari kudupushinga kugira ngo dukoreshe violence, ngo ariko twebwe turi non violent. Kandi urebye kuko ukuntu Bobi Wine akunzwe Uganda, aramutse abigiyemo agapushinga, dore ko ari kumwe n'urubyiruko abiza Abaganda ukuntu bafitemo ukuntu bari brutal, ukuntu cyangwa se bari aggressive rimwe na rimwe kurenza wenda uko twabona Abanyarwanda n'abandi batandukanye. Noneho urubyiruko rukaba rumuri inyuma. Nimba abantu bashobora kwemera ko hapfamo abantu 50 mu minsi itageze ku cyumweru, urumva ko abo bantu ari abakomeza mutwe, niba ndabyita gutyo, ariko ni abantu batava kwizima. Reka dukoresha iryo jambo, nta ruhande rumwe ndi gushyikira cyangwa ngo ndwanye urundi, ahubwo nge ni nko kuvuga ngo kuba yarabashe gutekereza akavuga ngo nubwo mfite amamiliyoni n'amamiliyoni y'urubyiruko, ndamutse mvuze ngo ni rube violent rwabikora, ariko officially sindi bubabwire kubikora. Yes, iyo uyobora abantu benshi nka kuriya, bamwe bavamo bakabikora utabibatumye. Ko umunsi umwe abantu bamwe bari kwiga ubuyobozi, leadership, umwarimu wari kubigisha babwira ukomeye ku isi no kuyobora imyigaragambyo.
ni ukuyobora greve karavuga ati urumva nyine kugira ngo mobilize abantu bakora ikintu kimwe, nta institution nta biro mugira ntaki, ati ni ubuyobozi busa n'ubugora cyangwa se bukomera mu bwoko bw'ubuyobozi buba mu isi, ubundi buyobozi buzamo nanone n'ubwitorero. So rero rimwe na rimwe ibyo byose tukabirebera hamwe tukavuga ngo abantu ntibagira umwete wo kubana amahoro, kandi kubana amahoro si uko tubanza tukemeranya. Hari abantu njya mpura nabo bakambwira ngo abashumba ngo muri Kigali ngo ntibemeranya nawe Apostle Mutabazi. None se wowe ukeka ko buriya nge nemeranya nabo, nanjye ndamutse mpagurutse kutemeranya nabo ndetse no kumera nk'ubahinduye abo ngomba kurwanya ibyo bigisha, ndabona ko ntabwo ari icyo twahamagariwe, ntabwo ari icyo. Ntabwo wajya uzinduka urwanya ibyo Mutabazi avuga ngo nawe ejo azinduka arwanya ibyo uvuga, nawe ejo uzinduka urwanya ibyo ayavuze, rimwe na rimwe atakoze kuri za nyigisho z'ifatiro z'ibyo kwizera. Rero ngaho nsoreze ku ijambo rimwe rivuga ngo yaba mu idini, yaba mu buyobozi butandukanye no mu gihugu, mu buzima busanzwe bw'igihugu, yaba mu miryango, yaba n'ahandi hose, abantu bige kumva ko dushobora kubana tudatekereza kimwe, kandi wumve yuko utari bumfata umunwa ndavuga, urambukirwa avuge, noneho nawe nurambukirwa umusubize, ariko mwubahanye. Kuko ari umuntu ujya kubona ukabona ashaka gukoresha liberty of speech, ashaka kuyikoresha kugira ngo atukane, ashaka kuyikoresha kugira ngo avuge n'ibitavugika no mu buryo butari bwo, ugasanga nanone arabyisha. So nimba rero dushaka kugira ngo twubake ibintu ibyo ari byo byose, nitubanze twumve yuko tuzabyubaka tudahuje ibitekerezo ijana ku rindi, ariko duhuje intego n'intumbero n'aho twerekera. Noneho ahubwo wowe uzana ko wumvaga ibintu, n'undi azana ukwe, noneho wenda nubona ibyo watekerezaga bidakozwe ubabwira utari ko reka njye mbabwire ibyo bintu mwari mugiye gukora ntago ari byo, kandi birazana ingaruka izi nizi, kandi iyo muza kubikora ukwanjye gutya byari gutanga iyi resulta. Noneho wowe use naho utanze umugabo, bya bintu wababwiye wabawoninze n'ibikrashinga bikanga, ugaragare nanone wongera uvuga uti nari navuze ko ibi bintu bizatanga izi ngaruka, dore niko byagenze, nyamara nari nababwiye ko hakorwa iki n'iki. Ibyo bintu bikajyanwa mu buryo bw'ubwenge no guhuriza hamwe, cyangwa se no kumva yuko tugomba koroherana no kubana mu mahoro. Rero nubwo butumwa nabwira abantu, kuko ari umudamu ubu uri Apostle nawe ari umuhanuzi, ukabona hari ibyo mutajya muhuriraho neza, kandi mukaba mu rugo rumwe, kandi umunezero ukahaba. Ibyo rero nibize no mu zindi nzego, abantu bubahane, ahubwo rimwe na rimwe unakundira umuntu yuko ajya gucarenjinga mu bitekerezo, unakundira umuntu uvuga uti nge ngukunde yuko ujya rimwe na rimwe uncarenjinga. Ariko nanone hari umuntu wumva ko iyo right yo gucarenjinga ayifite kugira ngo asenye akubite hasi ibyo asanze mu nzira byose. Icyo ngicyo nacyo ntabwo ari cyo. Niyo mpamvu wenda mu kugenda mvuga ugenda wumva ngenda mera nk'ueditinga, ntihari igihe cyabayeho nk'abantu bakubita abandi, sinshaka kuvuga amazina, sinshaka kuko ubyinjiye mugashaka kubizana ukabigira birebire nk'uko dosiye yo kujya muri RIB, wasanga ahubwo none ugiye gusenya aho kugira ngo wubake.